Igice cya kane. Aburahamu atsindishirizwa no kwizera. Niba ari uko biri, twavuga iki kuri Aburahamu sogokuruza ku mubiri? Iyaba Aburahamu yaratsindishirijwe n'imirimo, afite icyo yirata, ariko si imbere y'Imana. Mbese Ibyanditswe bimuvuga iki? Ntibivuga ngo: Aburahamu yizeye Imana, bikamuhwanirizwa no gukiranuka. Nyamara ukora ibihembo bye ntibimuhwanira no guherwa ubuntu, ahubwo abyita ubwishyu. Ariko rero udakora ahubwo akizera utsindishiriza abanyabyaha, kwizera kwe kumuhwanirizwa no gukiranuka. Nk'uko Dawidi nawe yeruye amahirwe y'umuntu uwo Imana ibaraho gukiranuka atabeshejwe n'imirimo, ati: Hahirwa abababarirwa ibicumuro byabo, kandi ibyaha byabo bigatwikirwa. Hahirwa umuntu Uwiteka atazabaraho icyaha. Mbese ayo mahirwe yasezeranijwe abakebwe bonyine, cyangwa n'abatakebwe nabo? Ko tuvuga tuti: Kwizera kwa Aburahamu kwamuhwanirijwe no gukiranuka. Kwamuhwanirijwe ryari? Nubwo yari yarakebwe cyangwa nubwo yari atarakebwa? Si ubwo yari amaze gukebwa, ahubwo yari atarakebwa. Bukeye ahabwa ikimenyetso cyo gukebwa, kuba ikimenyetso cyo gukiranuka kwavuye kuri kwa kwizera yari afite atarakebwa, kugira ngo abe sekuruza w'abizera bose, nubwo baba batakebwe, ngo nabo babone kubarwaho gukiranuka, nabo babone kuba sekuruza w'abakebwe. Nyamara si abakebwe gusa, ahubwo n'abagera ikirenge mu cya sogokuruza Aburahamu kubw'uko kwizera yari afite atarakebwa. Kuko amategeko atari yo yahesheje Aburahamu cyangwa urubyaro rw'isezerano ry'uko azaragwa isi yose, ahubwo yariheshejwe no gukiranuka kuva ku kwizera. Abiringira amategeko iyaba ari bo baragwa, kwizera kuba guhindutse ubusa, n'iryo sezerano ryo rikaba ripfuye. Kuko icyo amategeko azana ari umujinya, ariko aho amategeko atari nta gicumuro kihaba. Nicyo gituma byose biheshwa no kwizera ngo bibe iby'ubuntu, iryo sezerano ribone uko rikomerezwa urubyaro rwose. Nyamara si urw'abakomeza amategeko gusa, ahubwo n'urw'abafite kwizera kwa Aburahamu, ari we sogokuruza wa twese, nk'uko byanditswe ngo: Nkugize sekuruza w'amahanga menshi. Imbere y'iyo yizeye, ariyo Mana izura abapfuye, ikita ibitariho nk'aho ari ibiriho. Aburahamu uwo yizeraga yiringiye ibitakwiringirwa, ngo abe sekuruza w'amahanga menshi, nk'uko byavuzwe ngo: Urubyaro rwawe niko ruzangana. Kandi nubwo abonye umubiri umaze gusa n'upfuye, kuko yari amaze imyaka nk'100 avutse, akabona na Sara yaracuze, kwizera kwe ntikuragacogora. Ahubwo abonye isezerano ry'Imana, ntiyashidikanyishwa no kutizera, ahubwo akomezwa cyane no kwizera, ahimbaza Imana, amenya neza yuko ibyo yasezeranije ibasha no kubisohoza. Nicyo cyatumye bimuhwanirizwa no gukiranuka. Icyakora ntibyanditswe ku bwe yuko byamuhwanirijwe no gukiranuka, ahubwo no ku bwacu, abazabeshwa n'uko twizeye yazuye Yesu Umwami wacu, watangiye ibicumuro byacu akazurirwa kugira ngo dutsindishirizwe.